Zira ko atari cya kibazo cy'imvune wagize byo byaba ari grave byatuma nza nihuta. Ntabwo ari imvune wajyanye nka kamarariya nikumva akaribo. Ya ubu rero ngo amagaye nshaka kubwira ko wa mukobwa wabo najyaga nkubwira twigeze gukunda no bitiribagiza. Ishyano ry'umukobwa rirashaka iki? Simbize nanjye byantunguye. Urumva rero Mama IRIBAGIZA ugomba kwitonda ku buryo bukomeye. Aba bantu n'abagome, n'abantu ugomba kugira gute kwitondera ku buryo ngiye mu gihe ntaragera aho ngaho. Babahungu bagenda bampa amakuru ku buryo bufatika. Rero ugomba kwitonda ku buryo bitaza kugira gute bitaza kubyara ikibazo cy'umutekano wawe. Kuko Mama yanjye ibyo ngiye kuvuga. Ese ko kunyise Mama IRIBAGIZA. Sorry nyine ubwo babintungwe sinzi ukuntu babije nyine Mama Bruno nibyo nakubwiraga nyine kubera ukuntu gucanganikirwa mana kwise Mama IRIBAGIZA. Ariko nyine urihangana nanjye ubwo byo byaje bikantaravaya bikandwaniramo nkavugishwa nyine nta kundi no kwihangana. Akoze ko amakobwa agiye kuzamugira umusazi neza. Ariko sinakubwiye ko ubushize yanteye mu nzozi mbona amereye nabi arimo kunyataka. None sigaye mvugishwa ngavuga ngo ni Mama IRIBAGIZA. Nanda ugiye kuzanira ukavuga kugeza ubwo uvuga ko ari ngo nyina iryo shyano ry'umukobwa rirafatwa n'abayindi. Aha ntago byoroshye gusa icyo nakubwiraga ugomba kwitonda. Ariko sire ni ibigiko nyamara aha hantu rero none bakwiye kuhawe. Sibyo nakubwiraga se ngo twimuke n'ibiki byose ugamona urimo urazarira umutekano we nagomba mwizeye. Mana yanjye we ndege kumva uri kunyitondera n'ubwo ngo agiye kuzana na bya bisambo. Aha biriya bintu ugomba kubyitondera kubera yuko igihe cyose haje umuntu utazi utamenya ibye ntabwo ugomba kugira gute. Ugomba kwitonda barabona nari babwiye bakajya bampa amakuru ku gihe kugira ngo umenye uburyo ngomba kubyitwaramo. Nawe rero ugomba kwitwararika. Ariko nawe twararika igikombe uze kuza gutara kugeza ubwo umukobwa nk'uri uri kumunyigirira ashatse kumva wacanganyikiwe. Yewe byanesheje umutwe ku buryo bukomeye. Ni gute se umuntu bita ngo IRIBAGIZA twakundanye kera agashaka kunyihomaho nkamubwira ko bidakunda akagaba kinyirukankaho. Urumva atarimo ikibazo koko kugeza naho nkwita Mama IRIBAGIZA. Ubwo sisi bashaka kumwica sheri waje bataranyica. Ndaje hangane urumva ku kazi nago bahita banyemerera uruhushya ariko ngiye kuza ngiye kubitegura nsaba uruhushya rwihuse babwiye ko ngize ikibazo kintunguye ndebe buryo naba hafi yawe. Mana yanjye ariko sire ni igiko reka nanjye mbesenga Imana bazi twebe ko yangiza ubashikanye. Sawa wowe senga Imana reka mbe nkuretse rero reka ndebe uburyo narwana byo ndebe nakuba hafi ataza kugira kiguhungabanya. Sawa rero ihangane. Mana yanjye ni iki ko Seshiro warari hano. Kuki? Mama Ninde mwavugana? Konso ba films y'umusase ibintu biraza kuba byagana he uko tumaze kuba twabana ko uyu mugore nyiranambara amaze kuba yamenya ko Mama IRIBAGIZA akiriho kandi ari umugore wa Rugema kubera ko Rugema bari kuvugana nyiranambara ari kumva se nyiranambara araza kuba yakora iki cyangwa Rugema araza kuba yabyitwara mute. Byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe bikomeje kugenda biranga ino film yacu Inzira y'Umusaraba nimba tubashije kuba twagerana kuri uno munota tukiri kumwe. Je wasi muri comment ukiremo ibitekerezo byawe wifuza ko byazajya biza hano muri film Inzira y'Umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo amayemoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Kandi niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe rikandeho. Ni byinshi cyane tugiye kuba twakenda turebera hamwe babikomeje kugenda biranga ino film yacu Inzira y'Umusaraba babikomeje kugenda binezeza abakunzi ba film Inzira y'Umusaraba. Ese wowe urabona biraza kuba byagana hehe ukurikije ibintu uri kugenda ubona hano muri ino film aho twamaze
twamaze kubona ko uriya mukobwa Iribagiza we yabashije kuba yaterwa agahinda na mama we kubera ko mama we nta kintu na kimwe yibukaga. Twabonye ko Iribagiza yagiye mu cyaro ari kumwe na kamarade ndetse na Emile, akabasha kuba yakibwira uriya mubyeyi ngo ni mama we. Mwamaze kuba mwabona uburyo mama we ibintu yamukoreye ko atari ibintu byiza cyane, umwana yahungabanye. Mwamaze kuba mwabona ko Iribagiza yatashye yahungabanye, yagize ari kwa mama Cyusa ibintu bitameze neza. Se urabona ibyo biraza kuba byagenda gute byo? Rero tugiye kugenda tureba akantu kamwe ku kandi biba bikomeje kugenda biranga ino filimi. Wowe ntiwibagirwe gutanga ibitekerezo byawe by'uburyo nawe uri kugenda ubonamo filimi INZIRA y'umusaraba. Nimba hari n'igitekerezo wifuza ko cyazazamo, ujye hasi muri comment witonde ucyandike neza kugira ngo tuzajye tubasha kuba twagisoma ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tuba tugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda binezeza abantu babasha kuba badukurikira. Ese Fabiola we ibyo bizagana he? Kubera ko twamaze kuba twabona ko hari ibintu arimo agambana na Rugema. Mwamaze kuba mwabibona neza. Rero abantu babashe kuba bareba filimi INZIRA y'umusaraba episode yabashe kuba yarangira, mwamaze kuba mwabona ko Fabiola na Rugema hari amabanga bafitanye, hari ibintu bashaka kuba bakora. Ariko mwamaze kubona ko kuri ino nshuro Fabiola ashaka kuba yabona mama Iribagiza, kubera ko yabwiye Rugema ati ibyo wikira byose ugomba kubanza ukanyereka mama Iribagiza. Ndabizi neza ko uba uri kubeshya. None Nyiranambara abashe kuba yafata Rugema arimo avugana n'uriya mugore mama Iribagiza. Urumva ko filimi yacu INZIRA y'umusaraba igiye kuba yaryoha. Nimba nawe uri kubona ko filimi yacu INZIRA y'umusaraba igiye kuryoha, jya hasi muri comment uvuga ati ibintu byaryoshye, kubera ko ni ibintu byiza kandi byinshi cyane biraza kuba bikomeza kugenda biranga ino filimi yacu. Ndabizi biraza kunezeza abakunzi ba filimi INZIRA y'umusaraba benshi cyane aho baherereye hirya no hino mu gihugu, kubera ko bari ibintu byiza cyane biba bikomeje kugenda bigaragaramo. Iyi filimi rero ikomeje kugenda inezeza abakunzi bacu baherereye hirya no hino mu gihugu. Rero nimba tubashije kuba twagirana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, ubanza uri kandi we nurangiza ujye hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi INZIRA y'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko twamaze kubona ibintu bikomeje kugenda binezeza abantu bari kugenda badukurikira umunsi ku munsi. Aho twamaze kubona ko uno mwana w'umukobwa Iribagiza afite agahinda kenshi cyane gakomeye cyane kuba afite umubyeyi, ariko umubyeyi we nta kintu na kimwe ari kwibuka. Nicyo cyatumye uriya mubyeyi abasha kuba yakihakana Iribagiza, bikaba aricyo byatumye Iribagiza akomeza kuba yagira ihungabana rikomeye cyane. Niyo mpamvu mwamaze kubona ko Iribagiza yatashye ageze hano kwa mama Cyusa aho asanzwe aba. Mwamaze kuba mwabona rero ibintu byamubaye ko yagize ubwoba bwo kongera gusubira mu nzu. Rero yari yicaye hanze, mama Cyusa amusanga yicaye hariya hanze yigunze ari kurira cyane kubera ibintu yari amaze kuba yabona. Ibintu yarakorewe n'umubyeyi we ntabwo ari ibintu byiza cyane. Rero nicyo cyatumye Iribagiza yongera kuba yagira agahinda kenshi cyane, kuba yari azi ko mama we akimwibuka, yari azi ko mama we azi buri kimwe cyose. Ariko mama we yamaze kuba yamubwira ko umugabo we ari Rugema wenyine kandi bafitanye n'umwana umwe w'umuhungu. Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, kuba mama Iribagiza noneho kuri ino nshuro nawe atari kubasha kuba yakibuka, akeneye uriya musaza papa kamarade kugira ngo nawe amuhe umuti, kubera ko mwamaze kubona ko Iribagiza yari arimo amubwira buri kimwe cyose yabashije kuba yakoresha ngo nawe yibuke, amubwira n'uburyo yagiye mwazirambago. Ariko uriya mugore kubera ko nta bwenge bwibutsa agira ntabwo yigeze abyumva. Uri kumva rero ko Iribagiza yari amaze kuba yavuga buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo mama we abashe kuba yamumenya, ariko byarangiye uriya mubyeyi byanze avuga ati Iribagiza ni habara ry'umugabo wanjye. Mwamaze kuba mwabibona ko rero uriya mubyeyi mama Iribagiza yamwihakanye avuga ati we sinakuzi, ushobora kuba wazanye n'aba bagabo kuba waneka umutwe kugira ngo uzabone ko ntwarira umugabo. Uri kumva ko rero filimi yacu INZIRA y'umusaraba ikomeje kugenda igana ahantu heza cyane, ikomeje kugenda izamo ibintu byiza cyane bikomeje kugenda binezeza abantu benshi babasha kuba badukurikira umunsi ku munsi. Rero nimba tubashije kuba twakirana hano kuri uno munota ukaba umaze kuba wabona ibyo mama Iribagiza yakoreye uno mwana w'umukobwa, jya hasi muri comment uvuga ati burya Imana irakora, kubera ko mama Iribagiza agiye kuzahinduka, nawe agiye kuzabona umuti, ntago ariwe kwihakana umwana we, nawe igihe kizagera
asobanukirwe. Niba nawe wizera ko Imana ikora, jya muri comment wandikemo amena, yuko ni byinshi cyane turakomeza tugenda turebera hamwe, babikomeje kugenda binezeza abantu bagenda badukurikira umunsi ku munsi. Iyi filime mumaze kubona ahantu iri kugana, iri kugenda igana ahantu heza cyane, kuba Iribagiza noneho yabashije kuba yahura n'umubyeyi we, noneho na Rugema akaba afashwe ari kuvugana n'uriya mubyeyi wa Mama Iribagiza, yuko mumaze kuba mwabona ko Rugema abashe kuba yafatwa kuri ino nshuro ari kuvugana na Mama Iribagiza kuri telefone. Mubonye ko Nyiranambara buri kimwe cyose Rugema yavugaga yari amuri inyuma ari kumwumviriza, buri kimwe cyose yavuganaga n'uriya mugore. Rero uri kumva ko ibya Rugema bigiye kuba byajya mu mazi abira, kubera ko mubonye ko Nyiranambara agize umujinya mwinshi, kubera ko Rugema yari yarabahishe amabanga menshi. Muhise mubona uburyo Nyiranambara Rugema ashoje kuvugira kuri telefone, bakaba bamuriye urushyi rukomeye cyane. Rero nta kindi gitumye Nyiranambara akubita Rugema, nuko yamuhishe ukuri, yabasha kuba yamubwira ati Mama Iribagiza aracyariho, yuko babimubajije kenshi cyane Fabiera ndetse n'uyu mugore Nyiranambara. Mwamaze kuba mwabibona neza, abantu bakurikira filimi za Musaraba mwamaze kuba mwabibona neza ko Rugema babimubajije kenshi cyane ati nande urivugira ubusa imusozi, yuko mwamaze kubona ko na Fabiera yari arimo amuneka avuga ati Mama Iribagiza aracyariho uko byagenda kose, kandi ni wowe uzi ahantu ari. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yajya mu ahantu haryoshye cyane, kubera ibintu dukomeje kugenda tubonamo, aho Fabiera yari amaze kuba yavumbura uyu mugabo ngo ni Rugema, kubera ibintu yari akomeje kuba mubeshya, kandi Fabiera yari amaze kuba yamenya ukuri, kubera ko Fabiera twamaze kubona ko iyo ari gutekereza atekereza kure. Rero Rugema ntabwo yigeze abyumva, ntabwo yigeze abona ko Fabiera aba ari gutekereza kure. Niyo mpamvu rero yahise afata umwanzuro wo kuba yahisha ukuri, agahisha Fabiera ko Mama Iribagiza akiriho. Twamaze kuba twabibona ko Nyiranambara abashe kuba yamuvumbura. Uri kumva na Fabiera agiye kuba yabimenya. Uri kumva filimi yacu iraza kuba yagana hehe ukurikije ibintu umaze kuba wabona, kuba Rugema kuri ino nshuro atakishoboye kubasha kuba yabeshya, kubera ko atarongera kuba yabeshya indi nshuro. Uri kumva ko rero Nyiranambara na Fabiera bagiye kuba bamukorera ibintu bitari byiza. Uri kumva ko Rugema kagiye kuba karangira. Uri kumva ko filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, kubera ibintu turi kugenda tubonamo biri kugenda binezeza abantu bari kubasha kuba badukurikira umunsi ku munsi, umunota ku wundi, kubera ko ino filimi za Musaraba tugenda tubabwira bimwe na bimwe bigiye kuba byazamo n'ibimaze kuba byayiranga. Kandi ni ibyishimo gusa kuri uno mwana w'umukobwa Isimbi, kubera ko mwamaze kuba mwabona ko yamaze kuba yabyara, mwamaze kubona ko amaze kuba yava kwa muganga. Uri kumva ko ari ibyishimo kuri uno mwana w'umukobwa Isimbi, ariko twamaze kubona ko Rugema na Fabiera batabyishimiye, ahubwo bashaka kuba bapimisha ADN kugira ngo uriya mwana abashe kuba yava hano mwa runo rugo, kubera ko twamaze kubona ko Rugema atangiye kuba yabwira Fabiera ati njyewe ngomba kuba napimisha uriya mwana ADN. Rero mugomba kuba mwashaka ikintu tuzaheraho tujya gupimisha umutsatsi wa Cyusa cyangwa urwara. Mwamaze kuba mwabibona ko rero Rugema na Fabiera bamaze kuba babitunganya uburyo bagomba kuba babona rwara rwa Cyusa cyangwa umutsatsi wa Cyusa, kubera ko Fabiera yamubwiye ati ngiye kuba nagukoresha uriya mwana unkorera uri hariya kwa Cyusa, kubera ko twamaze kubona ko umukozi wo kwa Cyusa anekera Fabiera amuzanira amakuru yose abera mwa ruriya rugo. Uri kumva ko rero filimi yacu Inzira y'Umusaraba igiye kuba yaryoha cyane, kuba Cyusa yarazi ngo agiye kuba yakora ubukwe n'uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, ariko tukaba tumaze kubona ibintu bari kugenda babapangira. Uri kumva ko purani ishobora no kuba yahinduka, Cyusa ndetse na Iribagiza ntibakora ubukwe, kubera ko Isimbi na Cyusa bari basezeranye ko uriya mwana naramuka avutse bakajya gupimisha ADN ye, bamara kuba basanga ari uwa Cyusa. Uri kumva Cyusa na Isimbi ngo nuguhita babana igitaraganya, ariko mwamaze kuba mwabona ko Cyusa adashaka uriya mwana w'umukobwa Isimbi ko bazigera bagira ikintu bahuriraho, batazigera banabana. Ariko twebwe twamaze kuba twabibona ko Rugema na Nyiranambara na Fabiera n'uriya mwana w'umukobwa Isimbi bari baramaze kuba babisezerana. Uri kumva ko rero filimi
yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Uri kumva ibintu bigiye kuba byazamo ni ibintu byiza cyane, biraza gukomeza binezeza abantu benshi bakurikira filime INZIRA y'umusaraba. Ariko mwamaze kuba mwabona ko Rugema ngo adashaka uriya mwana wo kwacyusa hano mwa runo rugo. Nibamara kuba bamupimisha we na Fabiola, uri kumva ko barahita bahamagara Cyusa akaza kuba yamutora. Se Isimbi azahagarika ubukwe bwa Iribagiza ukurikije uburyo ugenda ubonamo filime INZIRA y'umusaraba. Rero ujya hasi muri comment ubashe kuba wabitubwira, kubera ko bari ibintu byiza cyane kuba watanga ibitekerezo byawe hano kuri ino filime INZIRA y'umusaraba, kandi ugakora no kuri iryo jambo ryanditseho subscribe nimba uri kuribona.